Reka mbahereze ikaze bakunzi b'urugwiro TV. Mbabwira ngo ninjye n'ubundi tubana umunsi ku munsi, ninjye tubana muri byinshi cyane bigiye bitandukanye. Aha ngaha ibiganiro bigiye bitandukanye, ibiganiro by'imyidagaduro, ibiganiro bya siporo, amakuru yagiye agezweho, ninjye tubana nitwa Vava. Umunsi ku munsi tuzajya tubana tumenye ibyari byo, uburyo ibintu byifashe. Ninje muri siporo rero, n'ahandi amakuru wasanga muri iki gitondo uretse ahangaha ku Rugwiro TV. Niho tuzindukiye umunsi tureba ese byifashe bite ikipe y'igihugu Amavubi izakira n'ikipe ya Libya tariki ya 14 z'ukwezi kwa 11. Aho ngaho rero amatike yamaze kugera hanze, mugende mwigurire ibihumbi n'amafaranga igihumbi, ibihumbi 10,350,000, ibihumbi ndetse n'akamiliyoni karahari kuba kuri babandi bakunda kwicara kuri high table. Ubwo tuzaba tureba ibyari byo ku bantu mukunda kuba muri safe cyane cyangwa se mwicaye ahantu hatuje. Ubwo byose nibyo mugomba kuba mukurikira. Ese u Rwanda ruzajya muri iki gikombe cy'Afurika kizaba umwaka utaha? Bizaba bimeze bite? Ready to go muri Maroc, u Rwanda rwiteguye kujyayo cyangwa bizaba bimeze bite? Byose nibyo tugomba kwitega tukareba ese ikipe y'igihugu Amavubi bizaba bigenda bite. Tuva ngaho rero Rwanda Premier League iraza kuza kuba ikomeza uyu munsi. Ikipe ya Kivu Sport n'ikipe ya Gasogi ni ikipe y'umurwayi iraza kuza kubihura n'umuki. Simbivuze cyane KNC ashaka kumpambira, ariko mbabwiye ikipe ya Kivu uyu munsi irarwaye, ari Gasogi nayo irarwaye, na abarwayi babiri sinzi urwaza undi, ariko ikipe ya Kivu Sport niyo ikennye amanota cyane agera kuri atatu, ni nyuma yo kumara imikino irenga itandatu itarabona insinzi. Byifashe bite? Ni imikino yagiye itsinzwamo ikirwa itsindwa n'amakipe agiye atandukanye, habe Marine, habe rero ejo rero yikubise 4G cyangwa se binezero. Ariko uyu munsi twitege iki ku Bayovu? Ese munsi urucaca bimeze bite? Majya mu cyiciro cya kabiri cyangwa murabiharanira muzamuke? Amanota atatu mufite uyu munsi biragenda bite? Byose nibyo tugomba kwitega muri match iraza kuza kuba iba uyu munsi ku isaha y'isaa 9 kuri Pele Stadium, n'ubundi nta makipe y'Ikigali yakirira. Ubwo byose tugitege hariya ko biraza kuza kuba bimeze neza cyane. Hanyuma ku munsi w'ejo shampiyona izakomeza, ndetse n'ejo bundi, ejo ho bizaba ari ibicika i Musanze. Abarayon batwitse ngo batangiye kuzamuka bajya i Musanze, batangiye kwerekeza i Musanze. Ubwo binasobanutse neza cyane ko baraza kuza kuba bareba ese bizaba byifashe bite ejo i Musanze. Itike y'amake ni amafaranga 5,500. Abanyamusanze bavuze ati muze tuyabakamemo hano mu bworoherane, nta kindi natwe tuba dutegereje usibye kubona aya mafaranga yanyu tukajya hote tukayarya tukifashisha hariya. Ubwo ingwe jini yifashe bite? Biraza kuza kuba ari umuriro, biraza kuza kuba ari umuriro. Ubwo hagataho mbabwire ngo ibintu ni sawa cyane cyane cyane. Match z'ejo tuzazisengura nyuma yo kurara tumenyeze uyu munsi. Ariko reka turebe andi makuru menshi abagiye agezweho. Ubwo ni byinshi cyane tuba tugomba kugenda n'ubundi tuganira tumenya ese byifashe bite mu makipe yacu angaha mu Rwanda. Hanyuma indi saga iri ku ikipe ya EPR ese APR uyu munsi biragenda bite? Nyuma yuko hatanzwe ikirego kuva ku munsi w'icyumweru, ejo bakabiganiraho bikaba bitarafatirwa imyanzuro, haje Mudaheranwa yariregeye. Ikibazo gihari ni ukuba urega ari nawe wiregera, abarega nabo bamwungirije. Urumva ni ibintu bagomba kuganiraho n'ubundi nabo bakareba ibitabagusha mu bihombo. Nubwo abantu bavuga bati APR shaka kuza kugira gutya nk'ikipe ikomeye tukamenya ibyari byo, ariko byose birahura no kuba abagomba kugira ibyo bakora bitandukanye n'ibyo bari basanzwe bakora. Ese APR ikipe ya mbere mu Rwanda kavuge mu gukomera na Rayon Sport irakomeye, ariko icyo ushaka kubivugira nuko wenda APR uyu munsi tutajya tuyumvamo ibibazo bigiye bitandukanye, haba ibyo guhemba cyangwa se ibyo kujya gutya, wenda bisaba ko ari za mugwezi cyangwa se bya bindi bigiye bitandukanye byo kuvuga ngo ni igisirikare n'ibiki n'ibiki, wenda bakaba bafite uburyo bayishyira amabanga yabo. Ariko ni ikipe tuzi ko igira amafaranga, ntawayivuyemo ngo avuge ngo ajya kuyirega ngo bamenye amafaranga ye, ahubwo byose biba byaramaze gukemuka. Ubwo reka twizeke ko uyu munsi inyanzu iraza gusohoka, ndaza kuza kuba mpari ndayibakubitira hanze, ubundi tumenye ibyo ari byo
kuri platform zacu hose tuzaza kuba tubikurikira tumenya ese ibiki bw'abantu mukurikira urugwiro TV mukomeze mube hafi muze kumenya ibiraza kuza kuba kuri ikipe ya APR hagati aho abarayon bakomeje gusenga bavuga bati bayihane bari kuri atatu ati twiteguye guhura namwe mumenyekane mu kwezi gutaha ni 17 birashoboka abarayon bashobora kuzarya ubunani na noheli byose bakabirya neza bavuga bati ikipe ya APR tumaze kwereka uburyo iri hasi ejo birimo rugaju liga ni bagize hanze baravuga bati APR down abarimo mucyo anta down Faustino afatanyije na mugenzi we Leon Dasi muzeye make cyayi Bergise kare ati abakinye baraguze baraguze bashyize amabarindwi yewe baraguze ariko bira baravuga bati se ibi ni iki ibi ni iki abakinye bari mu kibuga abarayo ndaza kuba ndeba barimo babasiri none icyo batangaza imyanzuro bimara kujya hanze ntibitegure ikipe ikomeye mu gihugu imyanzuro bayifata uko yakabaye ifatwa ubundi ikipe witwa Wiringimana Peter akora kuri flash yavuze ati imyanzuro yajyanze saa 9 ati ikipe yakoze nk'ibya peri yakoze yemegwanishwa forfait cyangwa se guterwa mpaga gukurwa amanota atatu ariko ubona yuwo mukino bayihanije ntabwo bayikura kuko yari ifite bivuga ngo match ya gorira itaba infamous kuri APR gorira ikabona atatu APR ikahita ibona ubusa naye atanu yari ifite ikahita igumana ane nuko byifashe ku mwanya wa 14 gorira ni ya kabiri bayihaye atatu yahita ifata uwa mbere ku munsi w'ejo bakazakina ari iya mbere uyu munsi bawufate neza bayigira iya mbere vuba turebe ibyo ari byo ku munsi w'ejo bizaba ibicika tuzaba twirebera izi za polisi zaba zamanutse hariya kwa mukura byinshi cyane kuri Rwanda Premier League byose tuzaza kugenda tumenya ibyo ari byo ari nako tugenda dusesengura tumenya ese amakipe araza gukomeza ayitware ate kari ibyo tuba tugenda tuganiraho umunsi ku munsi hanyuma mu Rwanda nta byinshi cyane n'ibyari byo ibindi maze kuba mubyumva iburayi ikipe ya Man City iraza kuza kuba imanuka mu kibuga n'ikipe ya Sporting CP n'imikino ya Uefa Champions League iraza kuza kuba iba uyu munsi n'imikino iraza kuza kuba ku nshuro ya kane muri uyu mwaka ubwo ni match z'umukino wa kane zikurikira amakipe yihariye mu Bwongereza arimo za Aston Villa akomeje kuyoboza iyi cyuma ubu Aston Villa iyo Ibrahim Bose ni ukuvuga ngo imikino ya Eufa Champions League aza gukomeza kuva ku isaha y'isama ya 45 indi iraba saa 4 habaye iki kugira ngo imikino izajye iba saa 45 cyangwa se saa 4 ubukonje i Burayi bumeze nabi baravuga bati reka twigize inyuma amasaha turebe ko hari ukuntu byaza kuza kuba bimeze bukaza kuba bwagabanutse ubwo ni byinshi cyane bikomeje kugenda bivugwa hariya byose tukomeza kugenda dukurikirana uwitwa ni imikino ihari hariya ntabwo ari danje cyane ni za Dortmund na za PSV ni zaki amakipe akomeye hari ni Sporting SP na Man City Real Madrid na AC Milan uwitwa karimu Mustafa Benzema eri match cyere do winye yamanutse abwira uwitwa Kylian Mbappe ati kumara match ebyiri match eshatu hariya kwa Real Madrid udatsinda nk'umuntu ukeneye Ballon d'Or ntabwo ari byo ati Kylian Mbappe ni umuwinga mwiza ntabwo mubona nka nomero 9 mwiza nayo ikinyonda bise bisobanuye iki bisobanuye ko ni umuwinga mwiza ariko umwanya yakabaye akinaho uriho uwitwa Vinicius Junior nemeranya ku isi ko uyu munsi ari umuntu wa mbere wicaye kuri uyu mwanya bivuze iki bivuze ko uyu mwanya nta wundi mukinnyi wawe ujyaho uretse uyu nguyu Vinicius uhagaze neza aha rero birumvikana ko ubwo nyine bisaba Kylian Mbappe gukoresha imbaraga ze zose afite yaje muri Real Madrid akenewe yaje ari igisubizo ariko uyu munsi ntabwo abantu bari kumubonamo igisubizo mu byo yazanye nubwo ari gutsinda ariko uyu munsi witwa Vini ku mwanya we nawe baravuga batangaha ashobora kuba yagira atya
akaba yasohoka muri Real Madrid ntabwo iby'amasezerano biratakwa neza ngo bivugwe tumenye ibyari byo ariko nawe ashobora kuza kuba yava muri ikipe yitwa Vinicius Junior nubwo nta muntu gipfa kwifuza kuva muri Real Madrid ariko nabyo byashoboka hanyuma ikindi ni inkuru y'akababaro n'umunya Brazil yitwa Neymar Junior da Silva Santos si nyuma y'imikino ibiri wari umukino wa kabiri akinnye ku mata 29 bakina n'ikipe ya Al Hilal yagize atya aravunika ubundi ni ikipe ya Al Hilal yariri mu kivu mu mata 29 abaravunitse yasohotse ari kurira nyuma yuko yaramaze umwaka wose yaravunitse akagaruka nako bikaba byanze kuri match ya kabiri uyu mukinyi ikibuga kimaze kumwanga ikibuga kiramwanze nashaka amanika inkweto ku myaka ya 32 arya yo yariye cyangwa se wenda nagaruka kino gakeye ariko ajye kwirira yariye kuko imvune nizo zimubujije akaryo aha ni ku Rugwiro TV komeza bane natwe ma video menshi yo tujye ntuyakora tumenye ibyari byo njye ni twa vava tukomeza kwibanire umunsi ku munsi.